Chakabiri chavugako, ese kuboneza urubyaro ni icyaha. Ikindi kibazo kubyara impaka kuruta kubyara ibisubizo. Uyu mudamu uyu yamenye Imana yamubwiye ko tuzabana hashira imyaka itandatu tutarahura. Anzi atarabimbwiye. Uko nari nteye icyo gihe iyo yibesha akabimbwira. Ibintu bivuguruza ubwenge, bivuguruza ubwenge bw'imigenzereze. Inshuro nyinshi biba ari ubuyobe. Tuvuge umuntu arakubwiye ngo Imana igusabye ngo gukora amasengesho y'iminsi 300. Icyo bintu ntabwo Imana yabivuga. Aho igihe ufite ikintu kikubangamiye kuri mugenzi wawe ariko ukaba uzi ko igihe cyose mukivuzeho kitamushimisha, wakora iki? Wasenguka byakira cyangwa yahinduka? Kizi kibazo igihe uyu mu papa yararimo agiye kwigisha, mwabibonye umugabo umugore yagize ate? Mfite kibazo gituma utamanura. Ariko no kuzamuka, mwabibonye ko mufata gutya ngamusunika no kuzamuka, ngomba kuba mfashe mu mugongo. Ubwo ntabyumvise ariko ndabibonye mutavase. Njyewe mfite ikibazo cyo kujagarara cyane ku buryo utabyumva. Mu gihe twakira Pastor Hortense n'abamaze kwigisha kugira ngo ibibazo byabajijwe bagende babisubiza, niba hari n'undi mwabonye hano. Nabonye abantu benshi bo muri famili rwose ba pasteri hano, ushobora kugira ukuba wabonye ukavuga uti ndabaza, natwe turaba turi hano. Mu gihe arimo kumanura mube muzamuka. Mbere yuko mumanura hari ababajije ikibazo cya ntago mvira mu bagore beza bari muri uru Rwanda. Sibyo, ntago arimo mu bagore beza bari muri uru Rwanda. Ndi kuwa kangana wijya gukirana, sibyo? Yego, gukirana sibyo ra mu bagore bari mu Rwanda beza. Niwe mugore wa mbere mwiza mu Rwanda. Ngaho manura. Hari ababajije pastor, hari umuntu wifuje kuvuga ngo ese inyigisho twaza papuro batanze hari ukuntu twajya tuziboherereza izo nyigisho bakazibona? Ubwo rero muri kumva ko dukeneye ko tubona ama address yanyu yanditse neza. Reka manure ice cream yanjye hano buhoro. Ntabwo ari uko nguko bagenda gake. Okay, twagiye. Ariko rero reka mbabwire protokole z'abandi ziravuna. Ukuntu namanuraga ko byari byiza nyongera zamuke ngaho manura kwawe. Ngiye kubera ukuntu nteye ngira ngo cyangwa njya guhuruya nera ngira nkabanza agakurikira nkashyiraho protokole yanjye. Twazamuka mfashe gutya ntamukozeho ndinze ko ashobora yere simbikunda. Urumva nta kintu kibi kibaho nk'umuntu kukujya inyuma akajya agenda agusunika. Mwagiye muba romantike, fata gutya. Romantike nimubyigane byari iby'abandi, tugumane ibyacu. Katubahe ikaze bakozi b'Imana. Gushishikariza abantu kwikunda si ukwimakaza umuco wa selfishness. Murakoze. Icyo ni cyo kibazo cya mbere. Cya kabiri, ese kuboneza urubyaro ni icyaha? Icya gatatu, wenda tuzajya tugenda dufata. Igihe ufite ikintu kikubangamiye kuri mugenzi wawe ariko ukabaza uzi ko igihe cyose mukivuzeho kitamushimisha, wakora iki? Wasenga ukabyakira cyangwa ugahinduka? Reka tube turekeraho kuri ibyo bitatu. Basaba Pastor Hortense gutangira, twese turakurikirana. Murakoze. Reka nsubize icya mbere. Gushishikariza abantu kwikunda ntibyatera kwimakaza umuco
was selfishness. Nuko ikinyarwanda ari igikene byose bikitiranwa. Ari ukwikunda nyine ko kuba selfish utakwita ku bandi, utagirira abandi neza, ariko hari ugukunda uyu muntu kumugirira neza, kumwitaho. Ndetse bikenewe cyane cyane ku muntu uri muri rwa rugo ruhengamye, reka bariko mvuga. Kuko ubundi hari ibyiza bimbwirwa, hari ibyiza bikubwirwa bivuye muri mugenzi wawe. Ni nayo mpamvu Imana yavuze ko atari byiza ku muntu aba wenyine. Rwose iyo gishyigikira mu rukundo, mu marangamutima, mu kugirwa neza, irafasha pe. Sinzi kugira n'iki gisimbura. Ariko kenshi za ngo zihengamye ahantu hari ibibazo, akenshi iyo umuntu ataragira ubwo buzima bugukunda, birangira nawe wiyanze, ukanga uyu muntu. Nicyo ndimo kuvuga. Ukamwanga, ntumukoreshe siporo, ntumwiteho, ntumwambike neza, mbese ntumukarabye kandi wari ubishoboye. Ibintu bimwe ufitiye ubushobozi ntibikunde. Njyantanga urugero rw'umudamu umwe twabanaga mu nzu z'Imana ahantu hatandukanye. Wambwiye icyo gihe tuganira, yari amaze imyaka simbyibuka neza nimba ari 5 n'6 atireba mu ndorerwamo. Yari umugore mwiza ku isura, size kwa kundi biba bimeze neza, size nziza, mu maso heza rwose, kandi yari umukore ukora ufite umurimo ukomeye, yari umukadere ahantu meze neza pe. Ariko yari amaze iyo myaka atireba, urabizi ko n'abagore dukunda kwireba mu ndorerwamo, atireba mu ndorerwamo, yarakase umusatsi atari kubikunda, atari ikindi, ahubwo ko yashakaga kuporomora amazi mu mutwe akageza ku birenge, agasiga icyo yisize akagenda. Kuko umugabo yaramubwiraga ngo uri mubi, nta bwenge ugira, ariko umuntu atanga icyo afite. Yatara atarungwa n'Imana, kwa kundi twavugaga akagira ibikomere byinshi, nawe arashenjagurika. Ntugira ubwenge, ntacyo umaze, mpora nicuza icyatumye gushaka. Ibyo bintu burya ushobora kubyumva ukwezi kumwe ukihangana, wabyumva abiri, ariko kubyumva umwaka umwe, ibiri, itatu, ine, itanu, udafite ubusabane bwawe n'Imana ngo bwongere bukubake, nawe wibwira ibyiza umwami akubwira. Erega ijambo ry'Imana ratubwira muri Zaburi 139 ngo yaturemye mu buryo bwiza butangaje, buteye ubwoba, uri ikiremwa gitangaje. Ni ukuri bitandukanye no kwa kwikunda kugirira abandi nabi. Ndumva ngerageje kuvuga. Urakoze. Icya kabiri cyavugaga ko ese kuboneza urubyaro ni icyaha. Iki ngiki kibazo, kubyara impaka kuruta kubyara ibisubizo. Kuboneza urubyaro ni icyaha. Kuboneza urubyaro kuri uburyo kwinshi, aho kumenya kwanjye kugeze. Imana irema umugore, yamuremye afite icyo twita sikre. Ubwo aho niho kugeza kwanjye, kumenya kwanjye kugeze. Amurema afite sikre, afite kwezi nyine k'umugore. Imana ntiyatuma aba mu minsi y'uburumbuke kuva ku itariki ya mbere kugeza ku itariki ya 30. Ibyo njyewe binyemeza ko Imana yabonaga ko ihaye umuntu ubwenge bwo kuzagira uruhare mu mubare w'abana abyara. Yesu ashimwe cyane. Iyo bitaba ibyo, kuva ku itariki ya mbere kugeza kuri 30 wari kubusa musama. Ahasigaye rero nshyireho akadomo. Reka nshyireho akadomo. Ariko reka mvuge n'ibyo. Ku muntu utemera kuvurwa no kwa muganga, umuntu utajya ujya kwa muganga. Murabizi ko minsi yashize habaye inkingo za korona, hari abatarazifashe, bumvaga ari ibya shitani. Hari umuntu utajya ujya wivuza, hari umuntu utajya unywa parasetamoro, yarwaye malariya, akizwa n'ubuntu bw'Imana, n'umuntu utajya yivuza namba. Muri make ntiyemera ubwo bwenge bw'Imana buri muri siyanse, ntabwemera. Uwo muntu namubwira ngo niringaniza urubyaro nigera gute naryo wiryemera, kuko afite ubundi buzima bumugenga. Ariko ndashaka kukubaza, wowe ujya kwa muganga, wowe wikingiza, wowe ubyaye abantu ugakingiza, wowe utwite ukingiza, wowe wemera ko umuti wa malariya ubaho, ndashaka kukubaza. Ubwo wemera ibyo, gufata sikre yawe ikaba itari ku murongo, ukaba utabasha kubikora, cyangwa ukaba ubana n'umugabo w'umupagani, kuko urubyaro ni urwa mwembi, ukaba ubana n'umugabo w'umusinzi utazamenya kwifata muri ya minsi y'uburumbuke, ubwo ikiba cyiza ni ikihe? Ni uko wasama bakagukorera sezariyene, bakagukorera sezariyene ukarinda ubyeze abana 9. Ngemba numva harimo kubura ubwenge. Hari ikitakorwa, hari ibintu sinkimenya ibintu by'ubuganga cyane, ariko hari ikintu nzi cyitwa pilule de lendemain. Ni ukuvuga ngo ni ikinini ufata ukeka ko wasamye. Nemera ko haba habayeho icyo twita wenda nidation, igi ryabaye umuntu yabayeho. Umuntu wubaha Imana ntabwo yakora ibyo, ntabwo yajya
kukuramo igi ryabaye ariko reka nkubwire kwibwira ko iyo wanyweye kinini uba wishe nuko ubutakurikiranye ngo umenye uko science ikora kubera ko nta gi ryabaye none si ugiye mu mihango uba wishe ntago uba wishe hanyuma kubera ko hari indi myumvire itandukanye ningi iyo ngiye mvuga ngira inama abantu mu buryo butandukanye ganira n'uwo mwashakanye si ngombwa ngo ibi ngibi nkubwiye ubimire bunguri ariko urubyaro n'urw'abantu babiri kuko akenshi usanga iki kibazo gifitwe n'umugore wenyine hanyuma bikazanangira bibyaye impagarara n'induru mu rugo urubyaro n'urw'abantu babiri n'umugore n'umugabo uko uyu nguyu azakemura iki kibazo si ko uyu nguyu azagikemura nimuganire wibigira ibyawe ngo usigare mu ndura nyinshi ntabwo ntekereza ko Imana ari Imana y'akajagari n'induru nyinshi no gutuma izina ryayo ritukwa ko tutagira ubwenge simvuga ubwenge bubiri ukwabwo rero ubwo wahitamo kubara kuko Imana yaguhaye kudasama kuva ku itariki ya mbere kugeza 30 niba uri umuntu usanzwe wivuza wemera ubuvuzi ibinini ubwo n'ubundi usanzwe ubifata n'ubundi bifate n'ibindi kandi cyera bo pastor neye guye ku karere cyari cya gatatu aho igihe ufite ikintu kikubangamiye kuri mugenzi wawe ariko ukaba uziko igihe cyose mukivuzeho kitamushimisha wakora iki wasenguka byakera cyangwa yahinduka nabonye hari uburyo bwo kuvuga hari igihe umuntu avugana ubugwaneza hari n'igihe avugana ubushinzi n'ubushizi bw'isoni kandi uko byakirwa biba bitandukanye iyo mugenzi wawe rero afite ingeso utemera kuyivuga ntabwo wareka kuyivuga ariko nanone nukumenya ngo ese urayivuga gute ese uri kuvugana ikinyabufura uri kuvugana urukundo uri kumubwira nkaho ari umuntu wifuriza ibyiza kuko hari igihe umuntu avuga nabi uwumva nawe akabyakira nabi ndetse akaba yanafata n'icyemezo ko atazahinduka rwose akurikije uko abona ubivuga kubivuga rero ntago ari bibi ahubwo ni byiza kwiga uburyo bwo kubivuga noneho iyo ubona bidahinduka nanone ntabwo bimuhozaho umuhoza ku rutoto umusubiriramo yuko ibyo bintu utabikunda kuko aba yarabyumvise kandi ababyiyiziho kuko uba warabimubwiye hari urugero rwiza twabonye hano mu buhamya bwa pasiteri na madamu buriya madamu yarabibonaga byinshi atemera ariko njye namwigiyeho ikintu cyo gusenga no gutuza numva rero uyibonye iyo ngeso ukabona ntihinduka tuza usenge ujye unabisubiramo yenda rimwe na rimwe ariko nanone mu bugwaneza no mu kinyabufura wubashye hari igihe kigera Imana ikabafasha bigahinduka nk'uko twabyumvise hano Yesu abaho umugisha ibibazo dufite ni byinshi buriya tuza kwihangana nihatagira ibizasubizwa ariko reka mfata ibindi bibazo nka bitanu mwakoze abigisha batubwira ko abakobwa dukwiriye kwicara abazadushaka bakadusanga Adamu yamenye Eva si Eva wamenye si Eva wamumenye mbese tujyana nabyo icyo ni icyambere tujyane nabyo hanyuma icya kabiri ese divorce igihe cyose ni icyaha icyo ni icya kabiri mwiriwe neza njye ni umusore mfite ikibazo sometimes njya nibaza umuntu arambagiza uwo bazabana ari uko afite amafaranga ku buryo any time yahita akora mariage iyo ni cya gatatu ese ko mwatugira inama yo kwihangana no mu gihe bagukubita ese iyo habaye amakimbirane yavamo no kwicana naho wakomeza ugaceceka murakoze reka dufate ibyo Pastor Desire rwose byinshi biramureba murakoze cyane ku bakobwa kubwira mugenzi wawe ko umukunda ntabwo biri mu muco wa Bibiliya ntabwo biri mu muco wacu sinzi ahantu umuntu yabishira icyakora uzamwerera imbuto gusa ndo mugerageze abivuze mu mwuka uzaca amarenga
ariko nta mukobwa mu muco wacu nta mukobwa urambagiza no mu Bisirayeli ntabwo umukobwa ariwe yarambagiza uzamwerera imbuto ibindi bizagenda biza hamwe no gusenga uyu mudamu uyu yamenye Imana yamubwiye ko tuzabana hashira imyaka itandatu tutarahura anzi atarabimbwiye uko nari nteye icyo gihe iyo yibesha akabimbwira byari guhita byanga twabanye mu mwaka wa karindwi abibitse acecetse ntacyo yigeza mbwira duhurira ku ruhimbi aho badutumiye twese tukigisha Imana yaramubwiye ko ari njye mugabo we njyewe najyaga ndota nyine ngiye gusaba no gukwa ariko ntazi umukobwa uwo ari we icyakora nkajya mbona nk'amanoni ntoke yaravunitse cyane imyaka irindwi ni urugero rwiza rwo kubika ibanga nubwo Imana yaba ari babikubwiye gerageza ukore ku buryo bitazakugora cyane wageze mu rugo hanyuma divorce ni icyaha ni mbi gusa ni mbi ntikabeho iki kibazo iyo umuntu abajije gutya ngo divorce ni icyaha abahishemo ibintu igihumbi uzashaka umushumba wawe mu biganire cyangwa ushaka umukansara cyangwa ushaka umuntu w'inshuti yawe magara mu biganireho na reka ngihinira aha divorce ni mbi gusa icyakora na kijyanisha n'icyo mwene data ikindi babajije ngo ko bavuze ngo umuntu yihangana kubitwa kugeza ubwo azapfa oya niba bijemo gukubitwa bikaza nk'umwo kwica ushobora guhungisha umubiri ugaha mugenzi uwo mwanya wo kwitekerezaho kuko nupfa uwo muntu utinyuka kukwica ntazakurerera abana ushobora kujya ku ruhande ukarera abana ariko sinakubwira ngo tegereza abazakureho ijosi ntabwo ari byo ariko nanone gerageza umagisimize kwihangana gushoboka byaba ari byiza kurutaho bindi barabisubiza hari umusore baravuze ngo mwiriwe neza ni umusore ufite ikibazo sometimes njya nibaza umuntu arambagiza uwo bazabana ari uko afite amafaranga ku buryo anytime yahita akora mariage murakoze urugo rwakirwa mu bice bitatu umwuka ubugingo n'umubiri iyo tuvuze rero ko kugira amafaranga uhita urambagiza tuba tuje mu mubiri gusa amafaranga kuyagira ni byiza kurambagiza uzi inshingano zawe nk'umugabo mu rugo ariko nanone tekereza mu bugingo harimo iki mu mwuka harimo iki niwakira urugo mu gice kimwe gusa cy'umubiri nugerayo bizagucanga ibyo bice byombi bigomba kuba birimo ibikwiriye bizatuma wubaka urugo rwiza kubera ko amafaranga gusa ntiyubaka amafaranga agomba kuba aherekejwe n'urukundo reka mvuge nda nk'utuntu tubiri mu gice cyitwa ubugingo mu bugingo harimo ubwenge kamere amahitamo n'amarangamutima ibikomere bitavuwe bizatuma ukoresha amafaranga mu kwikunda ubwenge butamurikiwe buzatuma uhisha konti umugore wawe cyangwa bukubwire kubikora mu bundi buryo butari bwiza ni byiza ko urwo rugo rwakirwa mu bice bitatu buri gice cyose kiba cyubatse neza murakoze amashyi ibibazo bibiri bikurikira ni ibya Pastor Ostance aravuga ngo Imana ibahe umugisha ndasaba Pastor atubwire ku kintu cyamenyekanisha cya mbere uwakijijwe by'ukuri n'uri mu buyobe bw'agakiza icyo ni ikibazo cya mbere nanone kuri Pastor ni ibihe bintu byakwereka ko udafite balance muri life mbere y'uko ushaka ese byakubuza gushaka ukita kubanza kubikosora iyo ni ibya Pastor Ostance ndasaba Pastor Desire amfashe wakijijwe by'ukuri cyabazaga ngo wabwirwa n'icyo umuntu wakijijwe by'ukuri by'ukuri cyangwa uri mu buyobe bw'agakiza ibyo bintu ntibigaragarara
Imana ifashe ndebe ikintu cyoroshye ibintu biri birimo usabane n'Imana ibintu Imana isaba nago biza bivuguruza ubwenge bw'umuntu ngo bize bihabanye Imana ntivuguruza Imana yaremye umuntu ari umuntu ufite ubwenge no gutekereza ntago iyo bigiye mu mwuka bira bintu rimwe na rimwe tubeshye umwuka wera ntabwo simvuga ibyo bitangaza n'ibimenyetso kubitangaza n'ibimenyetso iteka birenga ubwenge bwacu nyine niyo mpamvu byitwa bitangaza ariko mu madecision dufata muri lifestyle yacu ibintu bivuguruza ubwenge bivuguruza ubwenge bw'imigenzereze inshuro nyinshi biba ari ubuyobe tuvuge umuntu arakubwiye ngo Imana igusabye ngo gukora amasengesho y'iminsi 300 cyo bintu ntabwo Imana yabivuga ishobora gusaba nka kuri ya papa yatubwiye ni iminsi 3 buri cyumweru ariko Imana irabizi ko wambaye umubiri utagomba kurwara igifu kandi ugomba gukorera Imana mu mubiri igihe kirekire kuko abantu badafite umubiri ntabwo bafite kuba hano ku isi rero igipimo cyoroshye nuko umuntu wakijijwe ibyemezo n'ibigenga ubuzima bwe iteka biba bihuye n'ibintu birimo inama nzima ibintu n'umupagani wabimubwira akumva n'ibizima sibyo ako ni koroshye kuko hari kandi kavuga ngo tuzabamenyera ku mbuto zabo ariko ni ibintu biri ku murongo kuko Imana imwe na imwe turayibeshyera ntabwo Imana ishobora kunsaba icyemezo cyateza impagarara umugabo wanjye nubwo yaba ari umupagani Imana ifite ubwenge bujera ibyo bintu byose rero kiroroshye ndibaza ko icyo kintu cyatwakwita ubuyobe iteka ku muntu ufite ubwenge bwavuguruwe n'ijambo ry'Imana ku muntu ubona n'ubundi afite kuko ari gihe tuba tutangira urugendo rw'agakiza tutabizi neza ariko ubonye umuntu usanga umuntu ufite ubwenge bw'imigenzereze umuntu ubona afite ubuzima bujya ku murongo ukakimubwira ukabona arashishwe niko mu kinyarwanda babyita ukabona bimuteye impungenge icyo kintu ntabwo kivuye ku Mana Pastor Desire araza kumfasha ikindi cyavuga ngo cyarya niba ibintu byakwereka ko udafite balance muri life mbere yuko ushaka ese byakubuza gushaka ukita kubanza kubikosora wabonye ugushaka wagenda da Pastor Desire yigeze kuvuga Pastor Desire yavuze ko nta muntu uri produit fini nta muntu urangiye erego Imana iracyatwubaka singiye kuzuza imyaka 30 mu rushako ariko iracyanyubaka umugabo wanjye ahagaze ngaho akavuga amafuti yanjye kandi mubona ko numvuga butumwa rwose wagerageje ariko ahagaze aha yayabona nta muntu rero uri produit fini gusa nibaza ko uruhare rwacu no kwemera umwuka wera agakora umurimo muri twebwe natwe tukemera banza wirebe no kubana muri ghetto na mugenzi wawe byarakunaniye ntakora kuri kamabiri yawe ntakora ku gitenge ntakora kwese mbese yabikoze wumva upfuye ibyo rero babikwereka ko uri umuntu utoroshye kubana nawe mu kazi uratubwira ngo abantu bose ngo barakwanga mbese ngubwo team wenda reka ntabwo urugero muri Rwanda Revenue y'abantu 30 mukorana ngo bose barakwanga burya bose ntibakwanga ninde ufite ikibazo rero umuntu aremera akibwiza ukuri akireba muri miriwari akareba utuntu tudatunganye kuko urugo ni ahantu mwegerana cyane ku buryo ibintu byose bikocamye byo muri wowe bivayo bikagaragara rero ni byiza kwemera Imana ikadukoramo umurimo muri twebwe cyane cyane mu bugingo biriya bice bira Pastor Desire akunda kuvuga kuko niho handuranya niho ha uzi ko umuntu buryo ushobora no kumukunda cyane cyane ko mukunda akazi ariko ntakundike agasigara ahagaze nkiho rishinze kubera ibikomere n'imibabaro n'ibyaha n'ibintu byinshi rero tubanze twibwiriza ukuri uri umuntu urakara vuba uri umuntu agashiha karabanguka uri umuntu ibyo bintu byose icyo umwuka wera bari mwiza arabidukiza ariko ntabwo numva ngo umuntu yankunze ngo ndategereza mbanze ntungane ntungane guteze ndagenda nyine dukomeze dutunganane Imana idutabarira hamwe amen amashi mumfashe kabisa ibibazo ndatekereza ko bikiri byinshi ariko hari abagiye babaza ibyenda gusa reka ngira ibyo nsimbuka mwihangane niba hari ibyo ndareba ibyenda gusa hari uwavuze ngo mwakoze kunyigisha kubw'inyigisho nziza za kapu nabazaga nk'urubyiruko rwifuza gushinga urugo no guhitamo uwo kubana nawe mwatugira iyihe nama icyo ni ikibazo cya mbere hanyuma hari uwabajije ngo Pastor Hortense turifuza kubona n'umugabo wawe niba hari babyumvise Pastor hanyuma mu rugo umwe ashaka kuringaniza urubyaro undi
akabirwanya balance yakorwa ite ubwo reka mbe ndi cyahonga kugira ngo turebe ikintu twaje tubisubiza mu magambo magufi kugira ngo turebe ko twakwihuta ndacyafite nka 60 umugabo wanje ntaho hari yaba hari kamera mutwari ko twicaranye hariya naho hari ikintu umugabo wanje ntagara umuvuga butuma nagahora ko gatute nandwo ari umuntu uri public ngewe nyine ndi public ndi bose babireba ariko iyo yabonetse twabijyanamo atabonetse ndaza wese murakoze kugirwa inama kubenda gushaka ari cyo bari babajeho ngaho guhitamo uwo kubana rero pasteri akunze kutwigisha ko umuntu abanza akaba yubatse kuri Kristo Yesu wowe ubwawe ukaba nawe hari ahantu hagaze ufite Yesu ingeso zawe zishingiye kuri Kristo Yesu bega nawe urimo kubakwa urufatiro rwawe ruri kuri Kristo Yesu haba hasigaye rero gutekereza umuntu muzabana ko nawe agomba kuba nawe afite inyubako iri kuri Kristo Yesu akaba ari umuntu w'imico myiza umuntu ubaha Imana kuko nawe uyubaha hanyuma kandi bya bice bitatu nabyo ukaba ugomba kubyitaho umubiri ugomba kuba wubatse neza ubugingo amaranga mutima ye nayawe ugomba kubyitaho cyane ayawe agomba kuba yubatse warabyitayeho ukareba ibijyanye n'ibikomere niba Kristo yaragukijije ibikomere kuko iyo muhuye ufite ibikomere hari ukuntu bitagenda neza bisaba rero ngo ubanze nawe usabe Kristo agukize hanyuma mu guhitamo nanone urebe nanone umuntu ushobora nawe kuzagirira umumaro kuri urwo ruhande mu mwuka nuko muba mufite kuramya Imana ari wowe ari n'uwo muzashakana urwo rugo rero rukazaba rwiza ubitekereze ku ruhande rwawe urebe ko byubatse neza hanyuma nujya guhitamo uzareba ibyo bice bitatu byose umubiri ugomba kuba wubatse neza kandi na cya gice cy'ubugingo n'icy'umwuka byose bimeze neza ibyo bintu nubigenzura rero hanyuma hakazamo n'urukundo uzatangira urwo rugendo Yesu azagufasha okay kintu nshaka kongeraho nakigiye kuri Iberi kandi Imana impumugisha arakoze guharanira nawe kuba ku muryango mwiza mu kurambagiza harimo najyaga nibaza impamvu abantu badatekereza ibintu kimwe batareba ibintu kimwe kandi basengera ahantu hamwe nuvuga ngo abantu bashobora kuba bari mu rusengero rumwe mu idini rimwe ariko umwe azi ko urugo arakaramata ari byo yakiriye mu mutima undi avuga ati no ndabipima n'ibyanga ndavamo urumva deja abo bantu batangiye batareba hamwe badafashe n'umuryango kimwe rero icyo kintu kirafasha ku bajene kandi ibyo ngibyo icyo nibwira nuko biba byiza no gutangira kubiga kuko umuntu ujya kubwira ngo naragukunze mwagombye kuba mumaranye iminsi mwubaka ubucuti busanzwe kuko mwibuka ko turi abanyarwanda kandi hari igihe imyaka yo gushaka iba yarageze wishakira no gushaka sibyo noneho rero namaze kumenya ngo urashaka kuzanshaka ngira inyifato nshobora kuguhishamo ariko nta jambo urashyirayo niyo mpamvu abahungu abasore bafite amahirwe menshi wemere kugenzura umuntu utarashyiraho ijambo mwirinde no gushyiraho amagambo vuba kuko bituma bukomeretsa abantu benshi ugashyiraho ijambo ejo ukariva kandi muri abarokore rero ufite umwanya wo kuganira n'umuntu musabanye bisanzwe ariko ukumva icyerekezo cye urugero ni umuntu uvuga ati ngewe sinshobora gutura mu Rwanda nawe ukaba urimo kuvuga ati ngewe ni mu Rwanda mpaka Yesu aje urumva deja muratanduka hari ibintu byinshi mwareberaho mukumva ko byibuze mufite imirebere kimwe y'ibintu hari undi muntu ari mu rusengero ariko ibibazo bivutse by'ubuzima bisanzwe ahita yiyaranje iyo asengeye umwana ntakire ahita ajya mu twita abaganga ba kinyarwanda kugira ngo tubite abagatifuza ariko tubizi ko ari umupfumu none uwo muntu muragendanye hari ubutunzi bwe uko abujera Imana ibifitemo ijambo uri nta jambo ibifitemo ni byiza ubundi ko mwenda guhuza mwene ibyo bintu bizabafasha kugira urugo ruryoshyemo ukuntu kandi mufite uburyo biroroshye kubivugana cyane cyane utarashyiraho ijambo murakoze hari ikibazo cyo bari babajije ngo iyo umwe yemera kuboneza urubyaro undi atabyemera mu bigenza mute cyane ubundi ntekereza ko ibintu byinshi bikemukira mu kuganira komeza mu biganireho
nkuko madamu yavuze mu bugwaneza kugeza igihe muzagerera ku mwanzuro hanyuma niba umugenzi wawe atarimo kubyumva ngira ngo niyo mpamvu pare na marene babaho yewe se hari undi muntu yakumva gerageza uwo muntu nawe mu biganireho niba mwamuganiriza umugisha inama ngewe nemera ko na medicine yavuye ku mana ni impano y'Imana mujye mujyane kwa muganga nabwo mu biganireho ahari muganga wazamwumva nyura mu nzira zose kandi unasenga kugeza igihe uzagerera ku mwanzuro mwiza kimwe mu byo satana akoresha ni uguca intege kirazira gucika intege ugihumeka ejo bizaba byiza kuruta uyu munsi urakoze reka dusenge reka dufatanye ugira icyo ubwira Imana twese turasa neza twiteguye kubona Imana mu miryango yacu niyo mpamvu turi hano umuntu wabisezeyeho udategereje ibyiza ntabwo ari hano ariko twese abari hano twizeye impinduka y'ubumana niyo mpamvu twaje kugira ngo urugo rwiza rurusheho kuba rwiza cyane urwiza cyane rukomeze kuba rwiza cyane kandi urubi rukire nizera Imana y'ibitangaza nizera Imana ifite imbaraga zo kuzura n'ibyapfuye nizera Imana ifite imitima yacu mu kiganza cyayo ishobora gukora umurimo muri twebwe kuko yawukoze mu mutima w'uriya mupapa pasiteri watuganirije reka twisengere wihereho fokasi ibe ku kuvuga ngo Mana umugambi wawe icyo nyifuzaho ni iki muri uru rugo dukure amaso gatoya kubo twashakanye tugaruke ku Mana yacu umutima uranyifuzaho iki shoboza data turi hano ku bwawe wakoze kudutegurira ibihe byiza kuko umuryango ari ntasimburwa mu maso yawe twese uratuzi uzi ko ingo zacu zimeze ingo nziza turazigushimiye kubera induru y'ibibi tujya twibagirwa kugushimira abagabo beza bari muri iki gihugu babereye urugero generasiyo zikurikiraho twibagirwa gushimira abagore beza abaye urugero rwiza tureberaho ariko urakoze urakoze mwami w'abami kubwa imiryango wubatse urakoze kubwa abagabo wahaye kukumenya no kubakana nawe urakoze kubwa abagore wahaye kukumenya no kubakana nawe nubihererwa icyubahiro urakoze kuba afite ishyaka n'umwete wo gukangurira imiryango ko yamera neza ababisengera ababitegurira babitangamo ubutunzi bwabo n'impano zabo turabigushimiye twongeye kandi kukuzanira ibisa nk'ibinaniranye ibisa nk'ibyatunaniye ibiduteye intimba n'amarira turabikuzaniye kuko tuzi ko ushobora byose we waduhaye Kristo birakoroye guhindura ingeso z'umugabo birakoroye guhindura ingeso z'umugore birakoroye kugera ibwina naho tutazi wowe ubasha kugera mu mizi n'umuzi wo wamuteye kuba umusambanyi bidashira mu muzi wamuteye kuba umunyamushiha n'ubugugu bikabije n'ibindi bibi byose wowe ubasha kugera mu muzi reka muri iri teraniro ako kagozi gacike burundu mu izina rya Yesu buri muryango wose uhagarariwe abatwumva n'abazatwumva hanyuma reka imbaraga zawe zigereyo ibyananiranye ibyo twananiwe dushyiraho amahame dushyiraho ingamba dushyiraho ibiganiro tuvuga ngo ni communication tuvuga ngo ni ugusohokana reka ibitarashobotse mu bwenge bwacu mu mbaraga zawe zitagira akagero bihinduke ibishoboka nyagora ku ngoma turasenze ngo tuzongere guhura twongewe ubuhamya twongewe amashimwe abagore bashobora guhagarara bagahamya nk'uko ababyeyi bahamije abagabo bashobora guhamya bagahamya ko wabagiriye neza ukubakana nabo ibyo turabyizeye kandi tugaruka imbere yawe tudafite ikimwaro n'isoni kuko twabonye ubikora nuhabwa icyubahiro uw'umugisha buri muntu wese witanze umugisha abakozi bawe Jackie na James bateguye ndetse na Pastor Desire na Madamu ubagirire neza nyagora ku ngoma ineza yawe ikomeze kubatana natwe twese mu izina rya Yesu dusenze amen.